Ko nitwa Nigaba Samuel nkaba ndi umuhanzi uririmba indirimbo zo kuramya Imana no kuyihimbaza koko ndi umukristo mu ishyirahamwe ry'amatorero y'Abatista mu Rwanda IBER ekirize yanjye iba hano Kacyiru Minagiri. Sam, hari impamvu pe kuki iyi ndirimbo cyangwa se kuki hari impamvu yo kuramya Imana? Iyi ndirimbo nitiriye alubumu ndashyira hanze ejo ni ku cyumweru kitariki 15 z'ukwa 12 guhera saa 8 nibwo nzaba mfite icyo gitaramo. Iyo urebye album maze kwitegereza ubuzima naciyemo nka reflectinga n'ubuzima bw'abanyarwanda muri rusange usanga higanjemo amagambo yo gushima ibitangaza Imana yagiye idukorera igihugu cy'u Rwanda muri rusange ndetse n'abakristo muri rusange. Ibyo rero byanteye kugira inspiration yo kuvuga ko hari impamvu yo kuramya Imana muri rusange. Turaza kubigeraho, reka duhere ku mateka yawe. Samuel yahamagaye gute muri murimo wo kuririmba, akavuga ngo winje mu gihanzi gute, byatangiye gihe ki, unatubwira aho uvuye naho ugeze mu sano mu rwego rw'ubuhanzi? Natangiye umurimo wo kuririmba indirimbo zo kuramya Imana nkiri muri Sunday School. Inspiration nayikuye ku babyeyi banjye. Papa wanjye ni umupastor muri IBER, bakorera umurimo w'Imana mu ntara y'Amajyepfo, ire surejo ya Nyamagabe. Icyo gihe natangiye numva mfite ubwuzu, nshaka kuririmba nkigana indirimbo z'abandi bantu. Aho ngaho nagerageje kuyobora n'ama Sunday School atandukanye, aho najyaga imbere kera ibyari bigezweho ko ari ukujya imbere tugatanga umukono ukayobora abana ukabona biri kuza ukabona ni byiza. Iyo bintu narabikomeje rero ndi muri secondaire primaire nkaririmba muri secondaire, naho iyo najyaga imbere nkaririmba nize trokome abita kuri college Nyemeramihigo, nasoreje high school kuri groupe scolaire ikaduhaho hari mu bapadiri. Ako iyo najya imbere nkaririmba abantu barabyishimiraga, kero urabizi hari hagezweho ikintu cyo guferista akasaba kankira akantu mu mufuka avuga ati kubi wasaga hari umugambi w'Imana. Naje gukomeza universite muri kaminuza y'imari n'ama banki SFB cyitwaga SFB. Nabaye mu itsinda ryo kuramya no guhimbaza Imana bya JBI SFB, ariko ngarutseho gatoya na nyuma yaho ubonageraga ku itorero papa yabaga yoboye. Birumvikana ka meme nabaga mu makola aratandukanye nyoboye ndi president. Nyuma yo kurangiza universite na kunze gukorera umurimo w'Imana cyane kuri IBER Kacyiru, aho naririmbye muri Korali Seraphim nza kuyobora itsinda rishinzwe kuramya no guhimbaza na Rada Worship Team igihe kinini cyane. Ariko ibyo niho nabifatanye, nibyo niho nijyo na niho nafatanyije no kuyobora iyo korali, ariko nkumva umuhamagaro uraza bonagiye imidirimbo zitandukanye mu makorari. Ariko hakazaho nanone cyo kumva hari ikintu kindimo, nibwo naje gushyira indirimbo hanze. Ubu mfite album hanze ya mbere y'amajwi n'amashusho ivuga yitwa Ndiho, irango indirimbo zayo zakunzwe n'abantu benshi. Nyuma yaho rero hagataho ubu ngubu ndashimira Imana yamfashije kugera ku gusoza album yanjye y'indirimbo 8 z'amajwi, ngira ngo nizo ndashyira hanze ejo bundi.
Ngira ngo wenda tuzanya tubigara ko cyane ku mateka yihereye cyane ariko kuririmba ni impano yawe cyangwa no kubikunda kubera ko ari by'umuryango cyangwa se kuko uri umwana w'itorero. Oya. Numva po hirya y'indi mirimo isanzwe ubundi kuririmba numva ni impano imana yampaye. Niyo ntabikoze numva yo ndi kuririmba nabikora n'imbaraga zanjye zose kuko niyo ntabikoze mu rusengero cyangwa nagera nk'ahantu nkabona abantu bari kuririmba nabi cyangwa bari kubikora badafite umurava numva mbabaye. Donc ni impano numva ari kintu Imana yakizemo. Ye tujye kuri album rero ya kabiri giye gushyiragara ku kino cy'umweru irimo indirimbo 8. Wenda nubwo tutagenda tugizije muri izo ndirimbo ariko ku bantu bayitegereje ubuhanga bwayo muri album cyangwa se agashyaka yo nakaye. Indirimbo iyi album ni album iryoheye amatwi. Nimba warazumvishe ukumvira indirimbo hari impamvu kumva indirimbo Mana yacu ni nziza, ukumva indirimbo ndagushima, ukumva nzagukorera, ukumva King of Kings, ni indirimbo zagiye zikorwa mu buryo buri live muri studio. Aho ibicurangisho biri live. Umuziki urimo umeze neza. Kandi n'amagambo arimo n'amagambo akora ku mitima ya benshi. Twono dushya turimo nubwo abahanzi benshi ibyo bahanga byabikora ku mitima ya benshi ariko kuba ari indirimbo zikoze ku buryo buri live. Ikindi miki gihe bokera abantu twakundaga ibintu byo kubyina gusa gusimbuka kugira ute ariko izi ndirimbo zikozwe mu buryo bwo kuramya Imana kuvuga ubwiza bw'Imana. Uyumvishe cyangwa iririmba yakurura akibuka ibyo Imana yakoze ku buzima bwe. Ibyo ni ibintu birimo twifuje ko twageza ku banyarwanda, ku bakunda Imana n'abatayikunda muri rusange no ku isi hose kugira ngo icyubahiro kimara ikomeze kizamuke. Gahonda rero iteguye gute kuri kino cy'umweru birabera hehe ni bande muzamuri kumwe ya mu rugo rw'ivuga butumwa mu rugo rw'ubuhanzi. Dukumbuze iyi konseri ya kuri kino cy'umweru. Aha, iyi konseri imyiteguro yose imeze neza. Muziku live twarawuteguye. Hariya muziku uzaba ari live nta bintu bya playback. Hanyuma abantu tuzaba n'abahanzi bamaze gukonfirima. Tuzaba turi kumwe na Patient Bizimana. Muramye mwiza cyane, tuzaba turi kumwe na Danny Mutabazi, tuzaba turi kumwe na Eddie Micho. Tuzaba turi kumwe na uriya musore uririmba malap ya gospel Eri Max Kagoma Kimana. Ariko nanone tuzaba turi kumwe n'amakorali atandukanye. Na Radaoship Team, Seraphim Melodies, hari korali zava mu karere ka Bugesera yitwa Ububyutse. Hanyuma no kubera ko twifuza ko ibintu turimo n'abana bato babigira umuco. Tuzagirwa n'agashya ari benshi badakunda kubona korali z'abana muri konseri. Tuzaba dufitemo n'agashya ko kubona Marayika Kwaya. Iyi ni korali y'abana bato baririmba neza kuri Aebel. Bazabitabiriye iki gitaramo. Muratangira saa ngahe birabereye? Ya, turatangira ku cyumweru saa 8. Uzageza saa 8 n'igice ashobora kusabura ibyicaro. Bivuga bagomba kuzinduka saa 8 bakaba bari mu myanya yabo, byose bizaba bimeze neza nta kibazo. Muzakoraga na rero? Tuzakorera hano kuri sale ya Sores Ministries. Byose bizaba bimeze neza. Ugenda ukagera Minagri ni hafi y'urusengero rwa Iberi Kacyiru. Twizeye tudashidikanya ko abantu uva Kimironko hari icyapa, uva Nyabugogo hari icyapa, ugenda na moto hari icyapa, hanyuma uzana imodoka yawe parikingi irahari. Bimeze neza nta kibazo. Samu wakumva abahanzi batumiye kumva bo baramye nka ba Patient Bizimana, ba Eddie Micho n'abandi bagiye batandukanye, aho n'abahanzi murava ngo batsize hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ese aho ntabwo uzakora nka babandi murakora runcu ugasanga agaragayemo abantu ba star we tukamubura? Uyu mwanya wawe uzaba uhari ku buryo tuzakubona tukumviza indirimbo kuko album indirimbo zigera ku 8. Aha, rwose icyizere tubaha nuko
indirimbo zose zizaririmbwa ziri kuri album. Hari abaduhaye n'icyifuzo ko nizo kuri album ya mbere bakundaga zagaragaramo, tuzatanga amahirwe y'indirimbo ebyiri zo kuri album ya mbere abantu bagaragaje amanota cyane, twize tudashidikanya ko bazatubona. Dushushanyiza umuntu bita Samu ari kuri stage ku munsi wo ku cyumweru, nubwo yenda ibyinshi ari surprise, ariko dushushanyiza Samu ko azabameze ku cyumweru. Uko biri kose twariteguye ku cyumweru tuzaba dufite bande yuzuye y'abacuranzi, gitari base, gitari solo, keyboard ebyiri, ingoma. Hanyuma dufite ikipe y'ababekazi beza beza barenga icumi. Ahangaha twarabyiteguye, tubyitegura neza. Ikindi kintu kirimo yenda kigize abantu bibaza muri konseri bijyanye na soundi, soundi irahari, zabimeze neza. Ngira ngo tuzahabwa na Lepura nuzagira ama sound ameze neza. Tuzaba dufite ikintu bita lighting. Lighting imeze neza izatangwa na Brace the World Studio. Hariya kwa David Gikondo. Aha ibintu byose twarabiteguye bimeze neza. Twize tudashidikanya ko abazitabira iki gitaramo bose bazahezagirwa, bazanezererwa, bazaramya, bazishima mbese ku buryo bu. Dusoza rero ongera dusogongeza kuko byinshi ubwo turabibikira ku munsi wo ku cyumweru kugira ngo abantu bazaze barebe ari byo twanze kwinjiramo cyane. Dusogongeze indi ndirimbo wumva izaryohera abantu no nka kapera, ubundi asigaye ibindi dutegeze ku cyumweru, ubwo nibwo n'abakunzi bacu bazajya gukurikirana saa muno tureba uko konseri yagenze. Okay, sirasoza nta tabwiye abantu ko bagomba kujya bakorera Imana. Kuko iyo uvuye mu mubiri nta mirimo nta bikorwa, burya biba birangiye. Dukwiye kuramya Imana, dukwiye kuyikorera tukiriho. Ese kwinjiza ari ubuntu? Kwinjira ni ubuntu. CD zaba zihari, abatubwiye ko bahita yari kudushyigikira, n'abandi bose babishaka CD zizaba zihari. Agasha tuzaba dufite na flash, ibyo byose biri ku murongo. Abantu bose ngira ngo nimba wararebye kuri afish twagaragaje ko kwinjira ari ubuntu, ariko nitugeramo imbere turabizi ko bazaryoherwa bakarezera akavuga batutashyigikira. Ariko dufashe icyo kintu bajya bagitinya cyo kukivuga amazina yacyo, kuko gukora indirimbo bitwara amafaranga, gutegura konseri bitwara amafaranga, byibura abantu bitwaza amafaranga byibura kuri CD, nubwo wenda abantu bashobora gushyigikira ariko umuntu azitwaza kuri CD. CD izaba igura inote ya bibiri, hanyuma amaflash twayateganyirije abantu bazashyigikira hejuru y'ibihumbi 20. Iyo twarabiteganyije, abo twatumye bose n'abandi bose bafite umurava n'ishyaka byo gushyigikira umurimo w'Imana. Turabizi ko ibyo bazabona hariya ni ibintu bizatuma bagira inspiration cyangwa se ishyaka ryo kumva badushyigikira mu murimo. Dusoze rero ugira message abakunzi bawe, ubundi tukwitira kapira gatoya dusoze. Message twaheza abakunzi banyu ni ukubashimira Didas kuba mwaduhasitinze mwatwakiriye n'iki kiganiro. Tugashimira n'inkunga ikomeye mwaduteye kugira ngo iki gitaramo kizagende neza. Hanyuma tukabwira abakunzi bacu ari abari mu gihugu cy'u Rwanda, ari abari mu mahanga, ari abakristu, ari abapagani, kugira ngo ku cyumweru bihangane, bazazinduke saa munane, bazaze dufatanye turamye, tuvuge ko hari impamvu pe yo kuramya Imana. Hanyuma nandi tuzifuza kubwira abantu ngo nzagukorera Yesu, nzaguhimbaza, nzagushimira nkiriho, mbese Imana hamwe n'abantu baza kwibukira kuki nshuti yanjye siga umurage isi izakwibukiraho, nzagukorera Yesu,
nzaguhimbaza nzagushimira nkiriho. Sawa cyane rero, urakoze cyane Didasi. Gahunda ari ku cyumweru kandi rwose tuzabane.